kandi neza ibitabangamira abandi. Mwana wa mama, nta muntu utwara undi kwinjira inzu we mbonamo umuntu mubi. Ndamubwira sawa. Okay. Rero ako karakanyuzemo kuri uwo nguwo ngo ni kazungu ka boss. Ndamwiyamye mwese mubyumva. Mumbabarire mbivuge gutya. Nimba ari nicyo dupfa, nimba ari nicyo nkeneyeho uzanyegere ndi umuntu wumva ndi umuntu wumvikana. Tuganire tuvugane. Umbwire icyo wifuza hanyuma undeke na famiye yanjye. Ndagusabye. Nta nubwo mugarukaho byarangiye. Inkuru wanditse wazisiga wazikuraho nanjye mfite platforms zanjye mfite abantu bankunda mfite abantu nubwo waza ukavuga iki nubwo wavuze idebe bitakuraho uko yumva mu muyango zira comment n'ubuntuza bwawe ufite udafite gahunda nta kintu we bimbwiye we nanakuretse hano ariko hari umuntu uri kwaka ijambo uretse ubu muretse ntabwo turagira igihe cyo gutanga amajambo muya birababaje reba hano hagiye hariho abantu benshi abo bitwa ba ndi kubabona baraziska abantu bari ripupe bande ndi kubabona hari nabandi badakoresha n'urugero twita cyane babaje mu mazina kaza yitwa Karaveri kandi ari Ruiza cyangwa Ange hano barimo mwese rondo byambakire ngo ndabisabye uriya muntu singe ntateze kuba nje n'undi munsi na nyuma y'ubuzima ntabwo bizigera bikunda ngira uko ngenda n'ubwo mubona mba muri entertainment mba muri social media nirirwa mu bintu up and down hari ibyo nakora hari n'ibyo ntakora nagiye gushaka nabitekereje burangiye mbona ibintu byinshi nkabihorera abantu hano bashyiraho ibintu byinshi ngaceceka bakabona mbona nseka bakagira ngo ntabwo bingeraho ndabyumva bingeraho ariko nkababazwa n'uko nta muntu n'umwe uranzanira ngo anyereke ngo do n'ubutiku n'ubugambo kandi nanjye kuza hano kuri space cyangwa kubyuka nkandika kuri snap yanjye nkavuga ngo umva ndabiyamye oya abanzi barabizi suko nkora ni nayo mpamvu benshi bavuga he muyango nagajya responding ku bintu bavuze nakaryarya ndamaze nta mwanya afite w'amatiku nta mwanya afite w'ubugoryi man ndi umuntu ubuzima bwanjye burananiwe handi nshizemo ikindi kintu nahita nisarira hano mukajya mubona umuntu asigaye yarabaye umusazi mfite umwana ngomba gushakira ubuzima mfite famiye mani kandi nta nubwo ari umwana umwe niba mutanabizi mfite abantu benshi mwebwe niba mudafite ibintu byo gukora niba mudafite ibintu bizima mwabwira abanyarwanda mwiyemeje kubabaza buri muntu wese uko mubyutse twazanye uyu uyu munsi murabyutse mwazanye niba warakiriye uramaze ndakwiyamye yakira ukwawe nawe buriya mfite nandi kuruni yakiriye sibyo reka tube turetse ngira ubungubu imana imbabare ko ndi kuvuga aya magambo mwabidawunodinga mwabiterishaje mukagenda mukabibandika yaho mujya mubishyira simbizi ibyo ni akazi kanyu birabareba ariko ntagomba ikintu cyo kubatinya mwicare mukizi byasimbatinya mwa banyamakuru umwe wo kuri YouTube ndabasaba nanjye mfite YouTube suko ntabasaba suko nayoboye kugira ngo njye mvuge ibintu ako iyo mwicaye ukagenda ugashimangira ukavuga ngo muyango yambaye apareye mu menyo wa musazi we uraryama ugasinzira mfite voice note imana njye hano nayibumvisha mwese mukabyumva ngo hano ngo ni ngo kino gihe iriya video nabonyemo umwana ufite iPhone niba ari iriya ni kane ni kangahe iPhone ya mbere na tunes mudatuma nza kurahirana ibintu bitabaho yari iPhone X Max iriya telefone niba ari kane niba ari kabiri niba ari rimwe ntabwo nzi kabiri agane iriya dushe na dushe niba ari umwobo bari abantu bari barimo nimba ari he ntabwo mbizi niba ari kuzimu biriya bintu imana imbabarire ko ntangiye gushyiramo ibintu byo kujajinga ariko oya oya mukabije sometimes godfather mujye mutanga hano ikintu bita iki nari ngiye kuvuga ngo ubutabera nta butabera mbonye kuri iyi mihanda ntabwo
ari nko kubiha umurindi ngo nukubiha umurindi yego moyango yahisa ntuka aravuga ati niba ukoresha platform imwe uza hantu ibintu bimaze kugera n'uburyo bimaze kunyangiriza urahishiki ndahishiki urafungura space mvuge cyangwa se ugushyigikiye abarimo kumparabika turi kumwe ngo kuko nge ntabwo numvaga ko byari bikwiye ariko niba muri nyiri ubwite byamaze kurenga agoma no kubihagarika ngoma no kuvuga uko ibintu biri niba utugana mu miryango godifa biba byajemo ni miryango so kubera iki so ntekereza ubwo ko hasaba mu rwego rwo kwamagana bino bintu navuganye na muyango ambwira nabi nguye ari hano ndi gukwaka ijambo ihangane gato mvuge nijoro hari umunyamakuru w'umushuti wanjye yanyandikiye ari kurebye ibintu namwandikiye namubwiye umva nkubwire ndakwiyamye nibiba ngombwa na nimero yanjye ugire uyisibe muri kubona ibintu abantu barimo baravuga babeshya barimo barabohereza amavideo ngo muyango nakureka screenshot ngo unyandikiye mubwira ko atari we kuko biragaragara ko atari wowe namubwiye nabi anamba barenda bizi ari kuri space bivaho ngaho bijya ku kazi urabizi ko ari ku isibo niho noneho haba abanyamakuru benshi uwamvugishaga wese ubundi ngenza bose mbasekera uwo nahobereye mubaza amakuru wiriwe gute mbaserereza nabona babwumva nakubwiraga gutya ngo ndakwiyamye ntunanyegere gumaho stay away genda murambaza iki abantu mu baramara bikamuri kubona ko atari nge muri video murabaza abantu barimo ese nyende mbafate mbabazane mugati mwe mwashe mugasobanura iby'ama video yanyu mwashyize hanze abantu bakareka kuyanshyiraho bavuga ngo ni muyango baseka kimwe by the way uriya mwana nabonye anateye neza kanjye ntabwo nteye kuriya noneho kujya mbanze hano mbabwire n'ukundi kuri mutari muzi uriya mwana urimo afite ukuntu ateye neza bitigeze bimbaho mu buzima ndabiyamye reka mbanze kirenge kano kantu hari ijambo umuyango hari akantu umuyango avuze mu kanya nshaka gutiyaringa we ihangane buriyanga umuyango none amaze gutiyaringa akantu niko nshaka gukira ngo nkiriyaringe akoresheje example y'izina rya Lili Pupe na Raziska yabatanzeho urugero ko bari mu mazina yabo ariko hari abandi baza mu mazina ndashaka kugira ngo mbikiriyaringe mutumva ko yabatanzeho urugero nk'abantu bafite amazina atari ayabo yatanze urugero ku bantu azi avuga ko bo baza mu mazina ariko hari abandi noneho sinzi muri kubyumva mutaza kwifata nari ngiye kuvuga hano hari nk'abantu b'abamama ngengera abamama benshi turi inshuti kurusha n'aba bana bose b'abakobwa kandi busanga abo bakobwa nibo bamarazengurutse izo videwo mwamubonye muyango mw'abakobwa mwe ntago meze nk'amwe kwibone yawe mani utanayimuhaye ku bushake wenda kuko abakobwa benshi bafite ibintu bafite muri ma eyes only ibintu byinshi cyane byabo bibikiramo utuntu bifata bari mu rugo bakatwibikira hari igihe rero umenyana n'umuntu akazi iyo video akayifata akaba ari bisakazaho utanabigizemo n'uruhare sibyo none ibi bintu bigatuma imirya noneho bikava no ku no kukoherezanya ayo mafoto bagashaka no kuzanamo n'imiryango
arahamagarira iki pa ngo bige umuntu murarimo aramamagara ndimo ndavuga kandi aya hano muri space ndimo ndamureba ari kumpamagara ku telefone uzarimo aramamagara kujya yishyira hano kuri dashboard mureba abo bantu bita ngo mwita ngo ni ababloga mufite ngabo babloga ba mbere unanasaba ukambwira ati se ibyo bintu wapostinze wabikuyeho si ibyo igihe cyose utazi ukuri guva ngo nimuzongere ngo kumbwira ubusango ribunga abantu ngo bayifashe nk'aho ngo wagira ngo ni kwase ngo bagende ngo bajye kurega mani ntago ribu ni urwego rwashyiriweho abaturage kugira ngo bavuge ikibazo badashoboye kwikemurira sibyo ariko niba umuntu agusabye agusaba ku neza ngo kuraho iki kintu kuko ntago uzi amakuru yacyo ukamusamira hejuru kandi yitwa ngo uri umubloga ahubwo ni mwe burozi muri abarozi pe dore muyango ngaho dore nguyu fungura microphone wivugira okay mukanya ndaje mwakire urukumva aza twibwire kuko ntabwo space zo gutinda kuko ibintu biratangaje nababaje ariko ndaje nakire muyango mukanya ibyo ngibyo uko tubwira ibyo ngibyo izo screenshots zizane so andi magambo rero nk'uko mubizi birabibabaje cyangwa biba bitangaje kubona mute bintu bishoboka bite noneho kuri Instagram sanga bamugejeje kuri extent yuko platform ya Instagram itari ndavuga uretse gato ibi bintu bishobora gupushinga umuntu ku buryo bashobora no kumugeza naho platifomu yayo ayihayidinga wewe hayidinga nka sosiyete turimo turagana he nanyuze ku bantu bazi umunyarwanda ni ukuri kuri umuntu ahagaze ndavuga nti rero uko biri kose uko byagenda kose reka tuvugane na muyango aravuga ati aho nagerageje kuvugana nawe navuganye n'umubyeyi numva afite agahinda gakabije ndavuga rero kugira agahinda ni kimwe no gukora amanyanga ndima ni ikindi cyangwa no gukora ibintu bidahwitse ni kimwe kwiyandarika no gukora ibitari byo ndabwira reka tuze kuganira na muyango cyangwa platform tukaganiraho ku bintu byubaka azironga bidasenya njyewe ndi tayari kugira ngo dukore icyo kintu cyangwa dukoreshe platform icyo kintu ngayo nguko muyango wiriwe neza gutfa amakuru yawe meze neza meze neza ndure nabonye n'umugore muri single connected hafi kuza gukora ibintu kwe nizere ko aba bakobwa babawe bazaza gutya bakankura mu bwanwa bakambwira ati iyo mutware ndaje nta kibazo muya wiyo umeze neza urakomeye Kigali meze ite ku isi bo bite na mwaduhaye show shandawe rero ngiye buriya nkorera imbere ntabwo ngenzi kunyura ahangaha ngo nkate njye hariya hirya ngo ngaruka aha ngengera straight the point youtube tayito urasanga ikiganiro niba ni hehe nayibonye sinzi iki youtube cyano ugera kuri youtube ugasanga ngo shusho ya muyango cyangwa videwo z'ubusambanyi za muyango bagakora gutyo inyandiko nikoresha ziri ku ma youtube ndetse n'ibiri n'ama headline bagafata ifoto yawe isanzwe bagashyira bakavuga ati amafoto ya muyango ari gusambana cyangwa y'ubusambanyi so ibyo bintu bimaze kuba tuma cyangwa byakubyimaje kugaragara kenshi cyane tuvugana uravuga ngo urashaka kubivugaho muyango ayo mashusho warayabonye narayabonye ariko wowe uvuze youtube gusa youtube aho ndi kubibona ariko ugiye nko mu ma whatsapp y'abantu mu ma snap nyine kuri social media z'abantu ho biri too much nizo za youtube n'ama Instagram byinshi biruzuye iyo video narayibonye babazanye none Instagram yawe barayihakinze oya iriho ahubwo nuko nari nsigaye mpostinga ifoto nkahita mbona nk'umuntu aje nko muri comment yanditsemo nka sosiyete nk'abantu nk'abavandimwe
Motora na turamu tu gani re na utugire so video ni video na njia naivoni da turamu na video yu mukoga agoni yu video gono koko tu kuna bidara simza guamia kuari wewe koko na agon narimpari tu video mukusa jena guamia mizenga mu yangu changu ni mu yangu asana mu yangu hara hano waruri he jarimi mizenga kute wisanzi hara hano kute uchenu kime uretu gato jena hami yaga tumbikan kuabuni kwabonye video yeso ndashaka kugira ngo utubwire ira video imva niva ira video no kuyitirirwa ni wowe niba ari wowe yageze hanze gute wabare bigize muntu ari kugira ngo iye hanze icyo ni kimwe niba atari wowe kubereka iri ku kwitirirwa ikindi cyakabiri ikindi niba gusaka gusoti ngiye kuvuga ijambo utubwire ukuntu wabonye ira video nuko yagenze ubitubwire noneho tusabe uburyo abantu bagara iri ya video yego ngayo ngo ku ijambo ni ryawe no kuvuga video iriya video nayibonye ashize igihe kinini ashize byumweru nka bibiri niba ntibeshye muri kunyumva turakumva hashize nk'ibyumweru bibiri iyo video umuntu wa mbere wayimpaye ni umushuti wanjye arambwa ngo hano hari video hari umuntu umbaje ngo uwo muntu video ndayireba mbona aho hantu simpazi mbona abo bantu simbazi rwose pu biboherereza uwo babyohereje unza akavuga ati nanjye ntangira kujya mbona rinjye nkajya nzuminga ngo ni uw'imbere ngo aho ngo ni muyango ngo kera ngo atarambara ngo bracelets ngo zoom no bazimbarane amapaley iyo voice note ndayifite umuntu rwose arimo arabishimangira ngo urumva ngo ni muyango ngo kera ngo atarambara pare abanyarwanda kazi sindambara pare sinzi nuko zisa birarangira muyango w'imbere abavuyeho okay ni muyango w'imbere tujya kuri muyango wa kabiri uri aseka nka muyango ntazuminga umuntu nayo hereje ni wa mwana dukorana witwa DJ Trick namwe tricky gerageza unyereke mu bakobwa biri nkoreje baba muyango nyereka muyango umwe maho ngaho Trick akajya zuminga agakora ama screenshot agakora ibintu byose bibaho ndavuga uyu nawe rero ni umushuti wanjye buri ari kwanga kwemera cyangwa no kuvuga ati uyu muntu ni muyango nyuma yaho hari abandi bashuti banjye bari bazuheje ko babona ko uwo muntu ntagari njyewe nyuma yaho haza umushuti wanjye arambwa ati muya wabonye ibintu byabaye nkora screenshot hari umuntu unyoheje video arambwa ngo uyu muntu ni wowe ariko njyewe uwo mukobwa ndamuzi ndambwa uramuzi for sure arambwa yenda muzi yitwa gutya mbwira amazina ye ndamwamiriza Instagram ye arayimereza njya kuri Instagram y'uwo mwana nibyo koko nanjye mbona niwe numva nanjye nyine kugira icyizere umutima mvuga ngo ubwo yabonetse reka mubaze mwese uwo muyango muri kumwe mwahuye ryari mwahuye nyine giye ki mbarumbwire njye kuri Instagram ye mbona akuyeho ifoto ye byatangiye aseba amafoto afite yose kuri Instagram bwa kabiri mbona araje akuyeho ifoto iri kuri profile bona ukuntu atangiye gukuraho ibintu bye ndavuga uyu muntu ashobora kuba nawe atorohewe atamerewe neza ntago ari icyo gihe kiza cyo kuba mu approaching ndabyorera nkajyana nabona mvuga ati kwa kunyi n'ubu ufite confidence uvuga ngo ibyo byose biragaragara ko uyu muntu atari njyewe ariko abantu aho babera abantu babi nta muntu n'umwe ushobora kubona ikintu ngo ikintu cy'ukuri ngo agifate nk'ukuri cyangwa cyemere nk'ukuri ibyo bintu ndabyihorera nyuma yaho mbona bikomeje kuba ibintu byinshi nyuma harimo undi muntu ugaragaramo kuko ni abakobwa babiri n'umugabo umwe nyuma yaho bikomeza nyine kumbera umutwaro nkajya numva abashuti banjye bose arambwira ati muya njye nahuye n'abantu turaserera banyemeza ukuntu umuntu ari wowe ndarakara mbabwira ukuntu atari wowe mbabwira ukuntu muzi ngendera ku bintu ngendera n'uko ndi kubona video n'igihe imaze ariko abantu banze kubyemera none ati pu bihorere nanjye abantu barimo barakomeza bayinyoneza nkababwira si njyewe ariko ndabizi ko bari buze kugeraho bakabyumva njye nari nabifashe nk'ibintu byoroshye nyuma yaho abashuti banjye nabo ntabwo banyuzwe bakajya baca inyuma bakajya gushaka ba bantu yabo umukobwa yabo umuhungu hari uwo nzi wavuganye n'umugabo aramubaza ati se uriya muntu ni muyango umuntu aramubwira ati uriya muntu si muyango ibyo bintu mubimukuremo twarasebye byaragaragaye ariko muyango ntago ari we nta nubwo nziranye
mbona kuri social medias gutyo. Ejo bundi ndi kuri Instagram umushuti wanjye anyohereza umwe mu ba blogger bakorera kuri Instagram yakoze ifoto yafashe ifoto afata ifoto yanjye n'umugabo wanjye akora inkuru ndende yandika ibintu byinshi ngo noneho ngo basi nabisubiramo pe ko ibintu byarankomerekeje nange no mu kazi mita mbyihorera ndavuga kame mbiretse mba ndamwanditse namwe se uri sure ndamwanjye sinanga gukorwa inkuru kuko byinshi mu mvuga ni byinshi mwanditse ariko uri sure ko ibi bintu wanditse ari byo atamwangoya ngo nago ndishura namwe none se uri kubiterwa n'iki ndamubwira at least fata ifoto yanjye uyishyire hariya ariko reka kuza ni foto ya famiye irimo umugabo n'umwana uyishyire hariya uvuge ko muyango ngo ama video ngo mwayabonye birarangira ayongera afata indi foto yanjye n'undi mukobwa umwe nawe nari buze kuvuga kuko nawe ndumufite case nk'iyo ngiyo aradufatanya akajya kompara kandika mbese ngo mukurikije ibintu mwabonye ngo ari muyango ngo narunaka ngo ninde umeze neza uwo muntu nawe mbona kumwandika kumbona kukomeza mubaza ibintu nk'ibyo ndamwihorera birarangira ako uwo muntu wamuvuze ko ari kazungu nuko kazungu rero ndamba ndavuza tapu kazungu nawe nyine nge ni ibintu nari nafashe nk'ibintu byo nagiye kuri YouTube mbona hari ikinyamakuru cy'umuntu witwa ni Badrama yagiye akora ibiti ivuga ngo Yesu we ngo kimenye na muyango ngo hose ngo ubusa bwabo gutyo tete ne gutyo ivuga nuko bigize gute birakomeye ariko hagataho nge nkibona video ku munsi wa mbere naravuze reka ibi bintu nge kugira gute nge mbanze kwanza mbimenyesha ubuyobozi ariko nge sinari nzi ko ahubwo iyo like ureza abantu cyangwa uvuze ngo ibi bintu biri kuzenguruka sinari mfite kuvuga ngo nabibonanye kuko abantu bose bari babyoherereza bose kuri snap ngaho babakobwa abanda abahunga abanyamakuru biki bose bemo barabyohererezanya rero nene natanze ikirego ndavuga reka ndebe ukuntu ibintu bimeze kamem nshaka no kunenga abantu hano babonye space ubwo nonongo abantu ngo nibwo ngo bagiye ngo gushaka ngo izo video neza okay ndavuga nta kibazo bagende bazishake byibuza biratuma babasha no bazirebe babanze banarebe kuko njyewe abo bantu uko ari babiri barimo ndabazi n'undi umwe ndamuzi bombi nyine ndabazi kandi nabo bari hano babibibwirira sibyo so nge rero natangaje no kubona ikinyamakuru cy'umuntu w'umustari twese tuzi bifata bagakora inkuru wagerageza no kuba approaching wakumva impamvu babana n'abantu bashaka kugwarabika ahubwo bo barimo baricururiza niko navuga kuko nkurikije ubusobanuro nahawe bambwiye ngo twebwe turi gucuruza ubusobanuro waha ngo ngiki ubusobanuro wawe nande na nyiri kinyamakuru umubwira ko bidakwiye yakubwiye ngo ni message ya my message ndende ama message ndende iyo message ndavuga ngo iki ndende cyane ndende pe ikinga niba ntacyo bitwaye niba nta mabanga arimo nabanga arimo ibanga se riri he ibanga rirenze ariko ubu burabona hano hagarije ibanga rirenze kuba umuntu ya like umuntu muzima ufite ubwenge kabona video none nge ntangazwa n'abandi bantu bazi ukuri nabo bantu babazi ariko nyine bakomeza avuga ngo uyu muntu ni muyango nge ntabwo kuba naba ndi muri video ntago ari igitangaza cyane cyane kuri ya video ukuntu nayibonye n'umwana urimo si size yanjye si shape yanjye nta nubwo ari level yanjye nta nubwo ntagari gushaka kwiyemera ariko hari ibintu kame mu buntu ukabona devo y'ibyo wakora iyo ngiyo ntabwirimo so uwo muntu rero namwandikiye nijoro nkumaze kubona iyo title uwuhe inde wandikiye Badrama ndamubwiye se simbona ibyo mwanga ko babakorera mubikorera abandi my brother mwoherereza ifoto y'ikiganiro aransubiza ngo muyango wowe uri inshuti yanjye reka nkubwize ukuri nta ruhare na rumwe nagira mu makuru anyura iwanjye ahubwo wenda kuba bakora iby'abandi bakora nkanabihorera
nje narahagurutse ndwana intambara zo guhagarika abo bantu bose mwese nk'abastari mwaricecece nagerageje kubarabura ngo twifatanye turwanya abo bantu batuvuga bwa buryarya n'ubugoryi bw'abastari bacu muraceceka so nje nafashe icyemezo nta mpamvu yo kuvugira abativugira nk'iby'abandi mu gihe mwanze gushyira hamwe ngo tubirwanye ubu se kutaje muri comment ngo twamagane ababitangije ukaza DM ari uko bavuze bavuga abandi tugaceceka icyo nagusezeranya mwakunze abatwika mwanga kubamagana nabanje bagendera ku byo mwanze kwama magana nk'abantu mufite ijambo ngerera iyo nzira yo gukora business nk'iyo utekereza uko nkubwiye uni badram wansubije gutyo nago birarangira ndamubwira ese hanyuma se aho wamenyeye imyaka itambutse yose wari wabona nzana abantu kuri social media zanjye nuko se ntazo mfite kandi zifite abazikurikira aho n'ugushaka impamvu uretse ko ntababajwe no gukorwa inkuru ahubwo iyo bakora bakanavuga ibyo bahagazeho ariko nawe nkurikije ubusobanuro mpaye ndabona nta tandukaniro ryawe nabo uvuga babangamiye sosiyete nyarwanda sawa murakoze kandi nyuzwe n'igisubizo mpaye nimba wa mugani kunkoraho inkuru ari business ninde kutifuza iterambere ryawe kuraje kandi ugire ibihe byiza aho yahise azarangira ngo nshuti yanjye ngo uri mu bantu nkunda mfana ngo n'umugabo wawe ngo ibindi nyine yari arimo arambwira ibindi nyine ubwo ibyo bya social media ibibazo afitemo simbizi sinzi aho biva sinzi aho bigana nyine muri make ubwo we nahise numva ko impamvu ikinyamakuru cye kiri gukora kiri gucuruza ngo kuko ngo izo nkuru zisebanya arizo zibinjiriza zicuruza nanjye navuze rero ntabwo nanze gukorwaho inkuru ntabwo nshaka kuba selfish sinshaka kwikunda yewe sinaba ndi muri iyo videwo kuko abantu bari muri videwo mbisubiremo bamwe mu bantu bari hano murabazi bamwe n'inshuti zanyu abandi mwarasangiye ntabwo navuga ngo nje hano gukoranya abantu ari nacyo ngira ngo mbwire buri muntu wese wambwiye ngo kuki ngo ugiye ngo ku maspace mu nzi gake nisobanura ngiye mu yango sinyanza ngo mvuge ngo nje gusobanura ngo impamvu nagiye mu kabari impamvu nakoze ibi impamvu naguye impamvu nifashe ifoto imeze gutya ubwo busobanuro ntabwo ngomba buri muntu wese uri hano ariko hari ibintu ubona ukabona biri too much ahantu ujya mu bantu ukabona abantu bari kukurebera muri image yindi ndimo ndishakisha ndimo ndakora ndimo ndiyubaka kandi nabwo ibyo nkora ndabizi neza ko hari abantu bari hano babireba kandi babikunda so abantu rero muri hano ndagira ngo niba utaranabona iyo video sije kuyisakaza nabo ngabo bayirimo nabo ndakeka ko ari ibyago byabaguri ko urebye iriya video nabonye ari video ishobora kuba imaze igihe kinini nabanyayeho ndabizi ko biyakiriye banatuje munabahereza agahenge ariko ndagira ngo niyame mbisubiremo mumbabare gukoresha iyo rangaje ariko ubwo ngubwo ni gutyo muba mwashatse ko ibintu bigenda niyame buri muntu wese uri hano urimo uraza ku nshuti zanjye cyane cyane inshuti zanjye nizo zifite umukoro ukomeye inshuti zanjye nta muntu n'umwe batageraho wambwiye uyu ni muyango wowe ubwawe urabibona ko atari we ngo kuko ngo umukobwa ngo duseka kimwe abantu museka ariwo muragowe abantu mwese muziko museka nka muyango muragowe cyangwa se nge ndagowe umuyango ngo uyu muntu ngo aseka ngo nka muyango smile niba muzi tekinoloji sinzi ukuntu mujya mubigenza mugende mufate iyo videwo neza uretse guharabika uretse kuba muri abatindi muri abagome muri abana babi mukora iyo bwabaga kugira ngo buri muntu wese mumubone muri ango mushaka kumubonamo nta kindi kintu cyatuma mushingiraho muvuga ngo uyu muntu ni muyango kuko njyewe nakomeje kurakara nkumva nshaka no gukora enquete nkamenya
neza byimbitse nkaba none unje nakishakira bari abana b'abakobwa nkavugana nabo ariko ndavugana nabiki nabo bari kurwana nabo bafite ibindi bintu bibahangayikishije bibababaje nabo nago bishimye ko zira video zagiye hanze yewe nuri ya mugabo urimo ndabizi neza ko burana wa hari kuba yanabonye no space nibiki ari ugukuriza umurindi ari uku like ari ukongera kubigarura kandi nabo buriya niba ari n'abantu bafite ama depression bari bamaze kubyakira harimo umwana umwe w'umukobwa ufite business naramukurikiranye narayibonye muri bio ya Instagram ye ubu nimba iyo business ariyo yari imutunze niba yari amaze kwiyubaka biragenda gute mwashatse ko mbivugaho mbigarukaho we biramugendekera gute mumbwire biragenda gute afite business ndabizi abantu mukorera muri shike muramuzi we biraza kumugendekera gute murataka abantu murataka ngo abakomeye abari hasi ngo bimeze gutya nje nagomba tinye mutazabona muyango ntavuga ntaza muri social media ngo nshyanuke nze nibonekeze mvuge ngo nze ngo naje ngo kwireguza ngo naje gukora ibiki ndi umuntu ukora ibyanjye at the right time at the right moment ariko amasanga yanago nakabaye naje ku ma space ngo ndimo ndavuga ibintu by'ubugoryi ndi kuvuga kuri video hejuru y'abantu umwe babiri batatu ba umwe babiri batatu uwo ngongo ni kazungu ka boss we none yampereye kera ntago ibyo bintu bijuba ni nayo mpamvu umuntu amubwira ngo icyo kintu si cyo niba dupfiki we wa mwana we ngiye kushakisha menye ikintu mpfa nawe ngiye kugishakisha kuko we ntago bije vuba utagira ngo niba uri kuri space nimba ari abantu baza kuri codinga niba nago mbizi ariko we ndaza kugushakisha menye ndi bubije sinzi ikintu yarankoze ariko ibaze ko namwandikiye iyo message irimo hano muri chat zanjye nawe arangije sinzi ni imyaka 2022 kazungu ka boss arangije aranyandikira ngo nibibi ngo babajwe n'iriya foto koko ndamubaza ibyo se wabisibiye sinzi ibintu yanyandikiye arabisiba mpita mwandikira ngo I never do shit to people. Ndamwa only karma will deal with you. Urumva ko hano naho nari mfitanye nawe some issues. Hano hari yindi message mbonye nari namwandikiye ngo nibi wanyu bakuramo inda iwacu suko tumeze. Ashobora kuba yari yapostinze amafoto yanjye muri bya bihe nabyo bya bitari binyoreye byo gutwita. Ko hano namwandikiye nimbi wanyu bajya bakuramo inda iwacu suko tumeze my brother. Ni gutyo namwandikiye araza mushuti ngo byikurakaza ngo byari kera ngo bari kugusiga icyasha ese baba banabizi ko badusiga icyasha nge ubu ngubu nibwo baba babizi nyine baba babizi ngo nabikubazaga kera cyane bari kugusiga icyasha wimfata gutyo ubu ndubatse kandi sobanukiwe neza ibitabangamira abandi mwana wa mama nta mutwaro ndakwinginze we mbonamo umuntu mubi ndamubwira sawa okay urumva ko rero akakanyuzemo kuri uwo ngongo ni kazungu ka boss ndamwiyamye mwese mubyumva mumbabariye mbivuge gutya nimba ari nicyo dupfa nimba nicyo nkeneyeho uzanyegere ndi umuntu wumvikana tuganire tuvugane umbwire icyo wifuza hanyuma undeke na famiye yanjye ndagusabye nta nubwo mugarukaho byarangiye inkuru wanditse wazisiga wazikuraho nanjye mfite platforms zanjye mfite abantu bankunda mfite abantu nubwo waza ukavuga iki nubwo wavuze idebe bitakuraho uko yumva mu muyango
zira comment n'ubuntu za bwawe ufite utafite gahunda na kintu we bimbwi we nanakuretse hano ariko ari umuntu uri kwaka ijambo muretse ubu muretse ntabwo turagira igihe cyo gutanga amajambo muya birababaje reba hano hagiye hariho abantu benshi abo bitwa ba ndi kubabona baraziska abantu bari ripupe bande ndi kubabona hari nabandi badakoresha n'urugero twita cyane babaje mu mazina kaza yitwa Karaveri kandi ari Ruiza cyangwa Ange hano barimo mwese rondo byambakire ngo ndabisabye uriya muntu singe ntateze kuba nje n'undi munsi na nyuma y'ubuzima ntabwo bizigera bikunda ngira uko ngenda n'ubwo mubona mba muri entertainment mba muri social media nirirwa mu bintu up and down hari ibyo nakora hari n'ibyo ntakora nagiye gushaka nabitekereje burangiye mbona ibintu byinshi nkabihorera abantu hano bashyira ibintu byinshi ngaceceka bakabona mbona nseka bakagira ngo ntabwo bingeraho ndabyumva bingeraho ariko nkababazwa n'uko nta muntu n'umwe uranzana nganyereke ngo do n'ubutiku n'ubugambo kandi nanjye kuza hano kuri space cyangwa kubyuka nkandika kuri snap yanjye nkavuga ngo umva ndabiyamye oya abanzi barabizi suko nkora ni nayo mpamvu benshi bavuga he muyango nagajya responding ku bintu bavuze nakaryarya ndamaze nta mwanya afite w'amatiku nta mwanya afite ubugoryi man ndi umuntu ubuzima bwanjye burananiwe handi nshizemo ikindi kintu nahita nisarira hano mukajya mubona umuntu asigaye yarabaye umusazi mfite umwana ngomba gushakira ubuzima mfite famiye mani kandi nta nubwo ari umwana umwe niba mutanabizi mfite abantu benshi mwebwe niba mudafite ibintu byo gukora niba mudafite ibintu bizima mwabwira abanyarwanda mwiyemeje kubabaza buri muntu wese uko mubyutse twazanye uyu uyu munsi murabyutse mwanzaniye niba warakiriye uramaze ndakwiyamye yakira ukwawe nawe buriya mfite nandi kuru ntiyakiriye sibyo reka tube turetse njye ubungubu imana imbabare ko ndi kuvuga aya magambo mwabidawunodinga mwabiterishaje mukagenda mukabibandika yaho mujya mubishyira simbizi ibyo ni akazi kanyu birabareba ariko ntagomba ikintu cyo kubatinya mwicare mukizi byasimba atinya mwa banyamakuru mwe kuri YouTube ndabasaba nanjye mfite YouTube suko ntabasaba suko nayoboye kugira ngo njye mvuge ibintu ako iyo mwicaye ukagenda ugashimangira ukavuga ngo muyango yambaye apareye mu menyo wamusaziwe uraryama ugasinzira mfite voice note imana njye hano nayibumvisha mwese mukabyumva ngo hano ngo ni ngo hano ngo kino gihe iriya video nabonyemo umwana ufite iPhone niba ari iriya ni kane ni kangahe iPhone ya mbere na tunzi mudatuma nza kurahirana ibintu bitabaho yari iPhone X Max iriya telefone niba ari kane niba ari kabiri niba ari rimwe ntabwo nzi kabiragane iriya dushe na dushe niba ari umwobo bari abantu bari barimo nimba ari he ntabwo mbizi niba ari kuzimu biriya bintu imana imbabarire ko ntangiye gushyiramo ibintu byo kujajinga ariko oya oya mamukabije sometimes godfather mujye mutanga hano ikintu bita iki nari ngiye kuvuga ngo ubutabera nta butabera mbonye kuri iyi mihanda ntabwo babarifatize mesaje zishyira kuri dashboard uretse gato so muya harya ngo kabosi ngo yavuze ngo ribu ngo si yaba data ngo nabangu nabangu ngo ntabwo ari yabase we cyo koza mana nta kibazo so reka tubigenze gake so ngewe impamvu y'ispesi na mu bantu muyango yabanje kunenga ntekereza ko ndimo kuko tuvugana na muyango urabizi narakubwiye ko kubizana kubivuga public cyangwa kuzanga kuri space ari nko kubiha umurindi ngo ni ukubiha umurindi yego muyango yahita ntuka aravuga ati niba ukoresha platform imwe uza ahantu ibintu bimaze kugera n'uburyo bimaze kunyangiriza urahisha iki ndahisha iki urafungura space mvuge cyangwa se ugushyigikiye abarimo kumparabika turi kumwe ngo kuko njye ntabwo numvaga ko byari bikwiye ariko niba muri nyir'ubwite byamaze kurenga
agoma no kubihagarika ngoma no no kuvuga uko ibintu biri niba utugana mu miryango Godfa biba byajemo ni miryango so kubera iki so ntekereza bwo ko hasaba mu rwego rwo kwamagana bino bintu mu rwego rwo kwamagana bino bintu navuganye na muyango muyango ambwira nabi nguye ari hano ndi gukwaka ijambo ihangane gato mvuge nijoro hari umunyamakuru w'umushuti wanje yanyandikiye ari kurebya ibintu namwandikiye namubwiye umva nkubwire ndakwiyamye nibiba ngombwa na nimero yanjye ugire uyisibe muri kubona ibintu abantu barimo baravuga babeshya barimo barabohereza amavideo ngo muyango nakureka screenshot ngo unyandikiye mubwira ko atari we kuko biragaragara ko atari wowe namubwiye nabi anamba barenda bizi ari kuri space bivaho ngaho bijya ku kazi urabizi ko ari ku isibo niho none haba abanyamakuru benshi uwamvugishaga wese ubundi ngenza bose mbasekera uwo nahobereye mubaza amakuru wiriwe gute mbaserereza nabona babwumva nakubwiraga gutya ngo ndakwiyamye ntunanyegere gumaho stay away genda murambaza iki abantu mu baramara bikamuri kubona ko atari nge muri video murabaza abantu barimo ese nyende mbafate mbabazane mugati mwe mwashe mugasobanura iby'ama video yanyu mwashyize hanze abantu bakareka kuyanshyiraho bavuga ngo ni muyango baseka kimwe by the way uriya mwana nabonye anateye neza kanjye nago nteye kuriye none kujya mbanze hano babwire n'ukundi kuri mutari muzi uriya mwana urimo afite ukuntu ateye neza bitigeze bimbaho mu buzima ndabiyamye reka maze kirenge kano kantu hari ijambo muyango yaso hari akantu muyango wavuzemo kanya nshaka gutiyaringa we ihangane buriyanga muyango none amaze gutiyaringa akantu niko nshaka gukira ngo nkiriyaringe akoresheje example y'izina rya Lili Pupe na Raziska yabatanzeho urugero ko bari mu mazina yabo ariko hari abandi baza mu mazina atari yabo yego ndashaka kugira ngo mbikiriyaringe mutumva ko yabatanzeho urugero nk'abantu bafite amazina atari ayabo yatanze urugero ku bantu azi avuga ko bo baza mu mazina ariko hari abandi noneho sinza muri kubyumva so mutaza kwifatanya nari ngiye kuvuga hano hari nk'abantu baba mama bura ngengira ba mama benshi turi inshuti kurusha n'aba bana bose b'abakobwa kandi busanga abo bakobwa ni bo bamarazengurutse izo video mwamubonye muyango mw'abakobwa mwe ntago meze nk'amwe mbanze mbahereze muyango reka tugende gatoya rero buretse impamvu nari nkomoje kuri Raziska na Lili Pupe n'aba mama tuba dusanzwe tuziranye akambona nje gusobanura ngo oya Godfa nimba ari ikintu mu buzima cyaba cyarambayeho kikaba cyarantunguye kikanantangaza ni iki ngiki bamama bakobwa beza muzi ko mu nkunda munakunda n'ibintu byanjye n'ibyo nkora uriya sinjye na nyuma y'imwe kandi ibi bintu ndabigendaho natanze ikirego maze gutanga ikirego inshuro ebyiri ndabizi neza ko hano kuri no space ntabwo hashobora kuburaho umuntu w'umuyobozi ntabwo yaburaho ndabinginze mushakisha uko byagenda uko ariko kose ntabwo naza hano ngo mvuge aya magambo yose ngiye ndi muri ziriya video nabonye ntabwo bibaho ntabwo ndi igicucu bigezaho ntabwo ndi umwisikoro bigezaho mfite ubwenge ntabwo ndi robo ndabizi ko bari bumpa ubutabera ariko niba uzi ko uri kuri no space ukaba waratanze warasharinze iyo video ukanavuga ngo uriya muntu ni muyango shame on you imana izaguhane ndumva ngiye nanarekera naho ngaho ndumva nanakicecekera mbere y'uko ugenda rero mbere y'uko ugenda cyangwa mbere y'uko mpereza abantu amajambo muyango utubwiye ko bariya abantu wafashe umwanya wo kumenya abo bantu bakwitiranya nabo ukagira aho abo umenya uvuze abakorera muri shike kubera ko abantu badakiranga izina ryawe kubera ko ibikorera consequences cyangwa ingaruka z'abantu bakwitiranya nabo ko wabashije kumenya aba bantu birashoboka ko bashobora gukaringa izina ryawe cyangwa basi kuvuze ko watanze ikirego byashoboka cyangwa wagerageje kugaragaza abantu abari bo witirirwa ukareka icyo shasha kikakuvaho niba warafashe umwanya wo kubikora abo bantu wabashije uvuze ko wabamenye ariko biragaragara ko utabavugishije ese niba utaravugishije birashoboka ko abantu bashobora kuvayo bagakiriyaringa izina ryawe izina ryo muri indasitiri muyango urakora ufite ibintu birenze kimwe ukora birashoboka ko aba bantu bashobora kuza bakakuvanaho ikishyashya bakikorera ingaruka z'ahashize habo umva nkubwira icyo ni kimwe ikindi before yuko ufata ijambo ikindi ashaka gukirenga kino kintu
ntabwo turi ahangaha cyangwa ntabwo iyi space yakozwe ngo iyo video isakazwe abantu bayirebe no nibashake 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 oya ntabwo nkwemerera ukoresha ubura sheri wikoresha ubura test yange bamugiye gukoresha ubura karebye barerebye barayohinda nyo ariko ntabwo bikwiye turahangaha impamvu turahangaha uretse niyanje uretse niyanje nizabandi nizabandi kujya usanga izo video njyewe mbere bajyaga bavuga simbyumve simbyemera umuntu akavuga ati barampakinze akavuga ati ariko we baguhakinga uri umusazi urarwaye bimeze bite byonyine hari ahantu hano bita ku iposta ujya gukoresha telefone sha ugasanga abana bagiyemo buriya hari n'abantu babayeho ubuzima bwabo bishyura abantu mbabarira ntuyishyireho ukongera ukamuhanda mbabarira mbabarira iyo ni trauma abantu hano hanze babana nayo ntago ari izo gusa hari n'izindi usanga zitari n'izo z'abambaye ubusa ari ibintu byinshi bigiye bitandukanye so rero njye ntabwo ndi hano kugira ngo nsakaze iki izo video wa mugani nk'uko ubivuze ikindi ntabwo ndi hano kugira ngo mbwire abo bantu ngo baze ngo bakiriyaringe oya ubutabera njye ndabwizeye buzagaragaza abo bantu kandi buzamekinga shuwa ko uwo muntu ni njyewe cyangwa ntabwo ari njyewe first of all ntabwo nshaka kuvuga ngo bazagaragaza ko kuko si njye ariko bazatanga iki ubutabera berekane ibintu byose ukuntu bimeze ku murongo from A to Z ndabizi neza ko bari kubyumva nina agahinda kanyishe ndava ku kazi ngataha ubundi navuga ku kazi ngashaka utundi tuntu nigiramo ariko ubu ngubu mind yanjye yose iri kuri no case kugeza irangiye abantu mwakomeje kunyandikira mbisubemo ugiye kubitiza umurindi ngo ugiye ngo kuri space ngo utari ubizi ngo agiye kubimenya nicyo gihe cyo kugira ngo namwe ubwanyu mumenye ko n'igihe bizabagereraho uwo muntu ntabwo ari muye namwe ugateze kuba we ndabasabye urakoze cyane agahinda ntabwo ari ukuzana amarangamutima sinje kubatera imwe ngo mungire imwe ndabizi abantu bo kuri iyi mihanda namwe mugira ariko nanone nje kubabwiza ukuri ukuri kweruye kuri mu mutima wanjye andi n'Imana none ahimanutse ikazi kavuga ngo ibyo bintu kuvuga nabwo ati Imana ngo ndenganura hanyuma abo bantu nabo bafite amahoro yabo sinzi gahunda zabo ariko uzakenera kubavugisha barahari ushobora kunyura ariko mu buryo bugize gute bufite disipurine uwumva ibisobanuro byanjye bitamunyuze ashobora kunyuraho ntama nkamubuza n'abo bantu bakavugana nabo ariko nabo nimubareke abangabo ntabwo twebwe ntacyo ntabwo twebwe ntabwo buriya nabyo hagiye amashusho y'urukozasoni kuri amashusho y'ubwambure bakaba bavuga ngo ni runaka buriya nabo ntugire ngo ntabwo boroheye barababaye kuko harimo n'umwe washatse sha yaganiriye n'umuntu aramubwira ati sha ati ubwo nyine yamubaga amubaza isura nimuyanga ati uwo muvane muyango muri ibyo bintu ntabwo uriya mwana ariwe sinanamuzi sindanahura nawe sindanamubona mubona gutyo kuri social media ariko ibyo bintu mubireke birangire twarwaye depression ariko depression ziri kugenda zikira none ngiye ku kindi kwitinya urakoze cyane wumva n'ibinyamakuru bikomeye hano umuntu abyanditse koza njye ngo bari gutwika ibyo turaza kubigarukaho nyine reka tugende gake andi bo bavugaho bakaza bakarira inkundura reka nze nsabe abantu bari buzangaha ntihagire umuntu uzana amagambo yo gusesereza mugerageze gukontrola amagambo nibashaka bayazane ntabwo nshaka ko reka twumve so Janet ijambo ni ryawe mwiriwe ndabashuhuje muyango reka mbanze nkukomeze cyane wihangane take heart icyo nashakaga ngo sharinge nawe ukomeze ubarege njye nayinzi ngo ntiwabareze ariko numvise ngo warabareze 3 months ago njye hari abantu banyihaye baransebye ibi bintu by'abanyarwanda gusebya bene wabo noneho bakabitwara izi abamwe bakajya bakugira inama byihorere ntabwo baba bazi ukuntu wowe ubabaye mu mutima iyo bitaramugeraho we ntabwo aba ababaye ariko babe bakakomeza bakubwira ngo ihangane ntuvuge ibi bintu by'iwacu byo kutavuga rwose bimaze kugera ahantu abantu mureke kubwira abantu ngo ntimuvuge kandi agahinda tuba dufite so 3 months ago njye hari abantu banyibasiye hano kuri YouTube nari ntaragera kuri YouTube mu buzima
iza bati ohereza ibyo bintu tubisesengure tureba niba bikoze defamation narabikoze uko bakoze ibiganiro abo bantu nakomezaga kubyohereza kuri RIB narongeye nkora statement kuri RIB noneho nkagira ngo baranyirengagije cyangwa ntibazantabara bifata ukwezi bifata kwa kabiri iyi ni testimony nkubwira kandi undi muntu wese hana muntu uzakubangamira rwose muzagenda igihugu cyacu ndagishimira simfite ukuntu nagishimira nashatse n'ukuntu njyewe nahemba urwego rw'ubugenzacyaha mbura ukuntu nabitangira ariko njyewe barantabaye pe abantu bankoraho ibiganiro buri munsi uko bankoreho ibiganiro nkabirikodinga nkabitwara nkabyohereza nkabyohereza noneho ubwa nyuma bagiye kugira batya bazanamo umubyeyi wanjye ibintu bibaraje cyane bazanamo amajwi y'umubyeyi wanjye aho nabuze ibitotsi na byarandenze nabyo ndabyohereza nkora statement ndakomeza ndohereza ariko ntibyafasha amezi abiri ejo bundi barantabaye abo bantu barabihaniza babaha last warning n'ubu ngubu sinzi niba bazabyongera babahaye last warning kandi babaha sinzi niba birenga ubwo nzakomeza ndegane nabo kandi koko nta I don't think ko bazongera so nje kukwihanganisha turi abantu bagufollowinga tuzi ibintu ukora tuzi ukuntu wibereye ubuzima bwawe nk'uko bisobanuye we are your fan rwose ihangane ariko ukomeze urege urege niba banacecetse ukomeze uje no kuri RIB walking yo walk in ujeyo ariko komeza ubandikire and sorry about that turagukunda kandi wihangane nakoze cyane mirirwe all right thank you so much urakoze cyane na Janet Jihad widwe uraho Godfa umva nge ntago ndi butinde hano sha njewe ntago ntinda kare navuganye na Muyango ndamubwira Muya ko ubundi aba bakobwa tubazi why umuntu ashobora gukomeza guhura n'ibibazo bene kano kageni umva mwa bantu uyu muntu ntagari Muyango njeweho nabigorewemo ngira ngo na DJ Brian ujya kubona ukubona abantu barohereje bahe nahe ngo dore mushuti wanyu ngo dore Muyango wanyu dore Muyango wanyu ukareba Muyango turamuzi ariko mwa bantu namwe nimba zira video mwarazibonye ni video zigera muri ebyiri ari video ubwo bukobwa bugerekeranye umba barenda njya nkoresha amagambo ntuze ntago ari wowe uzayabazwa abo bakobwa bagerekeranye ubu Muyango uri kumva ubwo bukobwa bugerekeranye hari n'indi mbo biri inyuma yabo ako mwa bantu mwe utageze ntagereranya Muyango mureba muzi nuwo kujya gukora buriya bushiti noneho muri toilette tujye tunabwizanya ukuri uri kumva noneho nibitambaro erega hari n'indi undi we bamucaniyeho robine bamufunguriyeho robine uriya w'igitambaro urumva sha mureke babwire mwa bantu Muyango turamuzi uriya si Muyango n'abandi bakobwa bari muri iyi mihanda ahubwo babaratuje undi mwana baraho ngo bari kumwe banabyiyemerera noneho banabyiyemerera ahubwo kubera ko twebwe wenda tugira ubumuntu tukavuga tuti tunayasherinze nabo tukabashyira hanze twaba tugiye gukora ibigize icyaha ariko kare Muyango yarize ndavuga man ndumva narekura aba bakobwa nkabanika hanze isi kababona ariko nakwibuka ko bigize icyaha nabwiye Muyango Muya icecekere Imana irahari aba nabejo nejo bundi bazarinda bazatinda bagaragare umva babwire mwa bantu nimba mujya ahantu Muyango aba yahostingiye Muyango ni umuntu arara amajoro akora iyo yahostinze aho ntashobora kujya byibura ni hamwe nta cyumwe gishobora gushaka ntagiye ahantu yahostingiye ni umuntu hostinga yarangiza kurira imodoka akagira gute agataha akosha mu byukuri namwe abo hari nk'abo nzi nacijijemo ijisho biranatangaje kubona n'abagiye bazi Muyango bashobora no kwifata bakabikoherereza kandi abo ngaba ari bo kandi noneho abo ni bo babi ngaba ababyeyi bari aha bari ripupe n'abashuti ba Muyango n'aba baraziska n'abashuti ba Muyango n'aba bose abo bose namwe mumbwire abantu baba baraho bakicara bakavuga bati koko uyu Muyango uri kwisobanura njyewe hari n'abantu bakomezaga kwandika ngo mushuti wawe ngo mubuze ngo areke kujya kwisobanura gute se nk'abo bantu uko umuntu aba yanabacijemo ijisho areke kujya kwisobanura ziri kumwakana abandi bari mukomeze mushyaringa izo video mureke babwize ukuri mwa banyarwanda areke kuza kwisobanura areke kuza kwisobanura bakomeze basharinge bakomeze basharinge njyewe bakomeze uri kumva ikibazo kiri hano mu Rwanda Godfa
buri bucece bucece mu gace noneho muyango bagakomeza bakamutwara gutyo nubu kare nahoze nahuye mu mugi n'umukobwa uri muri iriya video nukuri kw'Imana uretse ko nihangana mbona nabangiye gukora ibigize cyaha nkamureba nti dore di muyango aho mwamubonye mwamubonye ajya guhostinga ateza ibitambaro nk'ibyo muri ADP mu byukuri koko koko tubwizanye ukuri tuvuge ko ibi byo byaba pe ubu muyango n'umugore uri chip ku buryo yajya gusambanira muri you guys mwagiye mugerageza abo bakobwa turabafite barahari mwababyeyi mwe ama video mwagiye mubona abataraya abona ntimuna yabone kuko ayo mwabonye aba umuntu kandi arayohereza agahita musi yandikaho ngo muyango wanyu uri kumva ngo wa muyango wanyu ngo wa mukobwa wanyu ngo wa mugore wanyu ngo wikitegererezo uri kumva ikintu baba bandika nje baramenasije uretse ko bumwe duhura nkanabwitukira turahura gye nchoboye no kubandikira cyangwa nkanabatuka muri voice note zimwe muzazumva ziri gutembera muri iyi mihanda mbabwiza ukuri muyango wacu muyango w'abanyarwanda aka mukakimenyi siwe nyiriziri ya video mwanjajwa mwe udukobwa udukobwa hamwe harimo nuwashatse wanabyaye ari anicaye hano imani kurinde sheri suzashyirwe hanze je sinzagushyira hanze kubera ko byabigize icyaha ariko jyewe ngiye kukwanika keretse nkwanitse navuye muri kino gihugu cy'u Rwanda bakahita bakubona n'amafoto nkashyiraho n'indi video nkayishyiraho n'izindi fite nkazishyiraho kuko muyango barakwandikira bakakwandikira bakamuvuga bikakubabaza bajye bavuga abanyamihanda tuzi ibibirara bananiranye muyango n'umugore wiyubaha mwababyeyi mwe mbibabwiza ukuri ati yubaha se gihari n'imiyaga namushyiriramo nayo murabizi ariko mwababyeyi mwe mwicaya muyango ari mu bantu biyubaha muri iyi mihanda n'akazi akora ukuna sabana na buri muntu wese umugezeho yamusoma kwitama yamusoma kumusatsi yamusoma kugutwi ngo karibu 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 nguwo muyango yarangizaga akurimo tukagataha agataha ni anataha mbere uri kumva sha mbabwije kuri mwabantu abo bakobwa bicaye hano ariko muya ihangane wongere wihangane shu ntamagamo shobora kubwira yo gukomera ariko hari jya bakobwa Imana izabanyereza gutya we uzanyereraho gato ubu bari kunyitwara nk'umuntu twaya amagi amagi ibaze kuba muyanga ari shuti yanjye mukunda kandi mwubaha nda nkunda muyango man ariko narebe izo sibika z'abakobwa zimpitapitaho ntari kuzishyira hanze akaba ari kuvugwa muyango agahinda kakanyica namwe mwumva urwego bigezeho kubera mvuga ngo ntaza kugongana n'amategeko ngo kubera kudashyira izo njajwa hanze zigere ku mwababyeyi mwicaye aha mwabakobwa mwe mwansoresore mwe namwe muba muri aho ngaho ngo nanjye wamumanya guhabwa ivuwe wanamukuraye ko muyango yiba sha Godfather birababashe Godfather ntiyumve mvuga gutya abantu benshi barabiswa murabiswa n'ishuti na muyango barakwandikira bati ehe nguyu mukakimenyi wawe izi video maranye nazi gihe kirekire kandi nizake mutibwira ko arizo oya izi video abantu bazibonye erega mwe muzibonye nonaha noneho hari nubwo nigeze gura na muyango nkanga ibaze ukuntu mwubaha nkanga no kwirirwa mubwira abantu bari kunyandikira nkamwihorera ijambo namubwiye mureba naramurebye mu maso namubwiye nti muya hari video ziri gusirikira zanaherekera ndazifite wumve ko ndi umunyamihanda ariko uriya si wowe tuza muyango yarandebye ari imyoza yinjira mu modoka yampamagaye bukeye uyu munsi twavuganye umutima wenda kumuturikana nkamubwira muya ko aba bakobwa mbazi wabashyira hanze muyango rero agacishamo bikore nkavuga no ariko nawe twaganiriye noneho ibaza ukuntu ariko bagirira impuhwe akavuga ngo nababyeyi none se sheri wowe ntabwo uri umubyeyi cyakora mureke mbabwire mwabanyarwanda oya gusa jiha muretse ngiye kuva ariko nabari abakobwa nabo bashobora kuba video zabo zaragiye hanze batanikana nabura barenganye ariko mureke mbabwire ibaza ukuntu ariko bagirira impuhwe hano ngo shanga umwe n'umubyeyi ngo aheruka no kubyara mwumve muyango umutima yifitiye ngiye nahoze nanatongana nawe ariko se we ntabwo uri umubyeyi di ntaguri umubyeyi uri kumva rero hano man mwumve ko mwaboneye umuntu kandi munitegereze ziriya video bambaye amapareyi muyango mwabonye ryari yambaye amapareyi nimba mwarabyitegereje nimba mureba izo video nuko ikibazo mutaba munabazi icyaba bamanikira hano none cyakwere kuriya mukobwa w'agatambaro ukuntu none kashotse kageze no ku makaro ahandi bamucaniyeho irobine y'amazi cyokora mwabakobwa
yego nje sishobora kuba expose aha nta nundi wabikora ariko mwabanyarwanda n'abanyamakuru nje byantangaje numva n'abanyamakuru wenda muri bubagarukeho nanagiye umunyamakuru muzima umva rero njewe mana muya ihangane icyo nicyo nakubwira gusa namwe murabise video zaba zageze hanze z'abantu koko nituze hano ngo tubote koko noneho bariya ntibanazwi bantu muraha mu byumve ariko mana ndi kubona bapitapita kandi noneho ibaze igitangaje bari no guko n'ubu njeho bari kunyandikira ngubwo giye ngo kumvuga kavuga idahiye sinakuvuga komeza urye utuje upfumbate umugabo wawe uryohe undi mwana ari kubizira muri imihanda umuntu azajya azira ngo nuko asa n'umuntu koko mu byukuri ubu yabari mu yango tukaba turanga tutarica ngo baseka kimwe we ngo ariko di usko munasetsa umva icyo nababwira cyo mwabantu aba bakobwa turabaze aya ma video wenda mwebwe muyabonyesha ubundi abandi ni murana yabona twe tuyamaranye igihe kinini cyane ariko kubera ko tuzi ibigize cyaha murabizi neza ama video y'abantu tuba dufite muri iyi mihanda tudashobora no kuba twazana ariko mwabantu b'Imana muse nkabururukaho mukakimenye mu mwururukeho gato aba banyamakuru bo keretse uwabafunga Imana niyo nkuru ariko kandi barangije bamaje kwivugira ko bari ariko ntari ibindi mukomeza none se kuki muri gucuruza munabeshyera umuntu byibura niyo yaba yari nayo akazana akavuga ati ni mumbabare narabatengushye ariko mwababyeyi imwe mbabwiza ukuri uriya simu yango n'utundi dutsibika twa muri iyi mihanda nuko umuntu adashobora kudushyira hanze bari kuza bitwaje icyo kintu mwumve muyango mwumve ni muyango wanyuri yasiwe uwayibonye yongira nayitegereze neza yirebe noneho munarebe ubu koko munagaruke munaze no kugaciro k'umuntu ubu muyango ni umukobwa uri chipu cyangwa umugore uri chipu ku buryo atakwishyura hoteli cyangwa ngo agira ate mu byukuri tunabwizanye kurisha munagaruke kuri ako kantu noneho muri tuwarete zirimo robine zigize gute ntabwo umuyanga ari umukobwa uciritse bene kariya kageni vrema n'abandi tuzi anyway bye jewe nibere mu kazi ariko muya ihangane shu kuraje kuraje all right so let's go swarto kuri kani hari umva okay go ahead umva njewe reka mbabwire nuko njewe iyo nje kuvuga ngo kuvuga kuri muyango abantu bitavuga ngo kubera ngo muri shuti ngo ariko njye reka nkubwire muyango muyango turakorana sibyo kandi mu cyumweru dukoranamo iminsi myinshi kabisa mu cyumweru muyango dukoranamo iminsi myinshi njya mbona abantu benshi bamuvugaho ibintu njye ndatangara kubera yuko njye muzi kenshi njyewe dukunda no gushwana na muyango turi gupfa yuko yatashye mbere akazi katarangiye arimo arambwira ati ndagiye ejo mfite kujya kuri radio mfite gutanga njya kureba umugabo n'umwana urumva ngiye kubera nabyo bagabo n'abana ndibwerabwerera nkatayigiye nshaki muyango dora dushwana dupfuye yuko yatashye agatakazi katararangiye agatano natanambwiye nkamuhamagara numva mbwira ngo yageze mu rugo ariko ndabizi neza yuko abakobwa niyo mpamvu nayisharinze kuri Snapchat kugira ngo bano bakobwa bose baze mwabantu abantu ba mbere basharinze ibyo bintu sobanura neza atabyumva ukundi washarinze space ntabwo washarinze amashusho oya ndi ku na sharinze link ya space ngo twamababarira wicisha abakunda ngo wayisharinze so babyumva nabi vuga ko washarinze ego na sharinze link y'ino space kugira ngo baze impamvu nayisharinze kuri Snapchat nuko ariho haba abo bakobwa ntabandi bantu kandi ndabizi neza yuko hafi ya bose barimo ahangaha muri space nibo bantu ba mbere bafata video nk'iyo muyango si ubwa mbere mani muyango bamugendaho pe nguwo kubera ko yakoze muyango arakora kandi nimumubone gutya akorera amafaranga menshi ndakubwiza ukuri ariko ibyo bintu bikaba ikibazo ninde uzanye muyango muri ibi bintu sindigera mbona muyango ngo yatanye ngo na runaka yajyanye ngo na runaka ngo yahararanye na runaka agira abantu biwe bahoraho ngaho sibyo ibi bintu bya video bimaze igihe kinini cyane video zasohotse kera turavuga ko none sundi niba atari wowe tubireke ubwo ariko babakobwa babandi kandi utagira ngo naba ari kure yiwe nabasanzwe baziranye nawe nabasanzwe basuhuzanya nawe bavugana nawe nabo bashaka gusharinga ibyo bintu ariko none ngiye ufite ikibazo nk'uyu mutipe ngo ni kazungu ka bose last time naramwandikiye sibyo ndamwandikire se bro ko wapostinze muyango ugapostinga na Sonia sibyo mu by'ukuri
aba bantu uri gupostinga man nturi nturi shua ntuzi ukuntu ibyo bintu byabo byagiye hanze uri kubitiza umurindi ngubereka abantu ndanamubwira ni se wasibye iyo foto wa postinze kutarishwa ko ibyo uwo muntu ari muyango ikindi kandi ko twe muyango tumuzi tubizi katari we ukareka no kukomeza kumuzeserezo urakari umubyeyi ufite umugabo n'umwana kabosa afunga umutwe ngo wanga afite ukuntu akora ibintu byenge ibingoro ibyo napfuye ngo na The Ben anshaka kunsobanura ibintu byinshi ndamwihorera uyu munsi Godfrey wabonye chat nakoherereje nongenda mwandikira ndamubwira ariko bro kuko umusesereza umuntu w'umubyeyi kweri ko nawe uvuga ko ufite umugore sibyo ko mu gitondo ubyo ukajya gucuruza miti kugira ngo ubone amafaranga yo kuza gutunga umuryango wawe aka kanya baje bagari ku mugore wawe ubizi neza yuko atariwe ntago we warwana inkundura ngumva ngo njyewe nimuzongere ngo kumbwira ngo ubusango niyo mpamvu ngo namwe mwese ngo mba numva ngo nshaka kubareka namwe ngiye n'ubwandika kuko ntago ntahi wawe sindi wawe ariko ibi bintu uri gukorera umugore w'undi muntu ejo nawe babikorera umugore wawe kandi wababara yewe no kujya kurega ndamubwira rero impamvu mbikubwiye bino nuko mbizi neza yuko anytime bashobora kukurega kandi nta kintu byakumarira bakoreza uri umublogger ucuruza miti ugatana wenda n'utwo dufaranga duke atwa kuri social media uratubona ngo ariko gabantu ngo bafashe ribu ngo bagira nkaho ari kwabase okay bro aba buretse gato Godfrey mama horo kuko arimo n'abashuti bawe ngo guki we ngo uretse gato badrama nagari umuntu wawe uravuze badrama komeza man last time badrama yaraje arapostinga mwese mwarabibonye kuri Instagram afite ikibazo cy'uko abantu bo muri social media bavuga inkuru batazi badahagaze arabipostinga babaye pe nanjye navugaga ko se wamugana umuntu katanibereye no mu Rwanda kukibaza gupostinga ibintu bamuvugaho nyine araza arapostinga ukuntu bamukoraho inkuru nyine atari byiza yerekana uruhare rwo muri social media ko atari byiza kuza gukoraho inkuru umuntu utayizi ariko biratangaje nimba nawe reka mbabwize ukuri ikintu wifuriza mugenzi wawe ikintu wiyifuriza wowe ko kitakubaho ntukazajye wifuza yuko mugenzi wawe gishobora kumubaho sibyo uri umuntu uzwi uri umuntu twese twubaha dukunda nge Badrama ndamukunda sibyo na Muyango ndamukunda sibyo ariko biratangaje niba umuntu umubye urumva Muyango niba afashe umwanya wo kure ikinyamakuru cy'umuntu uzwi akabandikira akababwira ati ibi bintu mwankoze inkuru ariko sibyo mbere yo kujya kukurega umuntu kubanza ko kwihera warning akakubwira ati iyi nkuru mwankoze ariko ntago ariyo mu byukuri kandi namwe mufite uburenganzira bwo kumpamagara mukabanza mukambaza ese Bria iyi nkuru ko tugiye kuyandikaho ibi bintu nibyo cyangwa nawe ufite version yawe ugomba gutanga kugira ngo uclearing ibintu tumenye ushireho umucyo kuri ibi bintu sibyo umuntu akamusubiza amwumvisha yuko nabo uko abandi bacuruza nari gucuruza none sugo bizagenda gute umuntu ajyaza nyine kubera yuko afite platform ngo kubera yuko ngo amatiku niyacuruza amati uwo uri gucuruza amatiku ariko hari umuntu uri gusenyera sibyo niba aka kanya umunota umugabo wa Muyango ashobora kujya kuri icyo kijyamakuru agasanga nawe ifoto yiriho kubera Muyango urumva ntabwo kimenya ari kuri iyo foto kubera nka kimenyi ayiriho kubera yuko bari kuvuga Muyango ariko na kimenya bigendeyemo ushyizeho ifoto ya kimenyi ushyizeho ifoto y'umwana ushyizeho ifoto ya Muyango wanditse inkuru wanditse ni ibinyoma none ushatse no kumvikana na ba nyiri cano ubumvisha yuko ibintu bakoze atari byo sibyo ahubwo nabo bahise bavuga ati ngo natwe twaranditse ngo namwe none ni ukuvuga ngo Muyango we yazize yuko atigeze ajya muri comment ngo avuge ati ibyo muri abantu bari gukora nibyo sibyo buri muntu wese hano afite platform ye afite n'ukuntu ayikoresha ariko nimba byagera ku muntu ufite platform nk'uko wenda Godfrey ashaka kuza hano akaza akibasira ati okay mwabonye amashusho ya runaka ati wakakubiseho n'umugabo we abantu igihumbi hano bari bakurikiye no space bari kubireba hari abantu batazi kujya gushisha